응? 과리 이제 시스 공부라. 이라고 있죠 뽑. 뭐지? 뭔가 위에 코라 뭔가 나로 무토라 그런 코라 무토라 보이. 우리 콤파. 우가 우자 와서 코모리라. 임바라가 조수리 쿠시타 쿠리 프리야 토라 구예. 아리 쿠시시리가 뭐지? 젠도 뭔가 와서 피드나 같이 로 노고 콘도로 고 나바 나베. 내 n u n g a n wari wese ibintu yabyemera kandi nta kintu byabitwaye kana twatoraguye aze ashaka kugira ngo ambuze ibyishimo mu rugo rwanje sherije kamusaba ikintu kimwe basi ibintu reka turikiranga kandi ngusabe ku uyu munsi nibura wiruke uhirirwe ukeye mu maso iraterwa nawe babarira basi reka kwiteho nyitaho ibikize nyitaho nyine ntabikubwirije sibyo reka kwiteho basi Sibyo? Yego. Kandi ugomba kuba umwana w'umuhanga, sibyo? Yego. Ukurikira mu ishuri. Yego. Yego. Ndashaka kuzaba docteur ukomeye cyane muri iki gihugu. Yego. Sibyo? Yego. Urabikunda? Yego. Docteur uzi icyo akora? Akora iki? Avura abantu. Yeah, avura abantu. Ntabwo sibyo wari mu nzu. Ntabwo ndategura umwana. Ntabwo yakwiyandika. Ariko ngomba kubikora. Ariko ibintu byari bimaze kundenga. Ntabwo urabona kwitegura ngo ujye ku kazi uri kwambika inkweto umwana. Ntabwo ushobora kwiyambika. Sheri, reka twite ku mwana ajye ku ishuri. Kandi nta n'impamvu zo kwiyambika duhari. Ntacyo cyateza amaguru barimo baracyambika ariko ubundi we ntabwo uzi kwiyambika. He? Ariko Sheri wakitonze. Umva mbwira wa gikobwa we. Uri kumva? Uneza amatwi reba hano nkubwire ibyo ashaka kukubwira. Sheri. Uzongera gutuma kwambika inkweto. Umutwe nzawumena. Ako Sheri, ubu ntabwo ubona ko iyo ari umwana ubabwira nabi gutyo koko. Ubwo se urafata ibyo kunywa bya mu gitondo ryari? Urimo iby'inkweto n'ibiki byose ntazi. Ibyo kurya ntabwo ari byo byiza. Nateguye ameza nayarangije ngo umugabo agiye kuzamo icyayi kumba uri kwambika umukobwa inkweto. Ntabwo yakwiyambika umwana ungana gutya. Papa, genda unywe icyayi ndabyikorera. Oya, mwihorere. Reka ngukorere. Vuba ahubwo nawe ujye kuzamo. Priya. Priya. No baba, sibyo? Urababaye? Hari igihe mama aba yaramukanye stress, sibyo? Ntabwo ameze neza. Ntabwo akwanga, sibyo? Aragukunda ahubwo ni uko aba yaramukatse nabi, sibyo? Hari igihe umuntu arota nabi, akaramukana stress, sibyo? Sibyo? Wowe gusa ugomba kuba umwana w'umunyabwenge mu ishuri ugakurikira sibyo kugira ngo uzabe docteur ujye ufasha abantu sibyo sibyo kandi ntazagira ikintu na kimwe kizakurangaza mama sibyo agukorera ubababara birakubabaza pole sibyo aba yaramutse nabi aragukunda cyane sibyo kandi nanjye ndagukunda sibyo Sibyo. Bangana tujye ku ishuri. Thank you.
urumva uri kubabara he ngo abe ariho mwanda Por qué va a Sunga na wari kumva umwe gukomanga. Kanje kumare. Umeze neza? Yego. Ntabona umeze neza. Wariye? Yego. Kumuna hano hatuje se. Mama ari hehe? Aryamye ariko nabonye asa nk'umuntu urwaye. Eh? Aryamye ariko nabonye asa nk'umuntu urwaye. Eh, wabonye asa nk'umuntu urwaye? Wabonye urwaye gute se? Kuko nyine nzaba dokiteri. Nabonye asa nk'umuntu urwaye malariya. Ha, wabonye asa nk'umuntu urwaye malariya? Ese menyeso bya malaria urabizi? Friya. Urabizi? Yego. Eh. Ukeke kimenye n'iki cyakubwiye se ko rwa malaria? Afite umuriro mwinshi. Eh. Afite umuriro mwinshi? Eh. Ntabwo yagiye kwa muganga se? Ntabwo yageze ajya kwa muganga. None se ari he? Araryamye. Eh, kuki se mutampamagaye kuri telefone ngo bumbwire ko arwaye muzarene imiti basi? Ntabwo yabishatse? Yanze no kumvugisha. Yanze no kumvugisha? Ahubwo uzi igihe ngo ni tujye kwita ku murwayi. Nzi igihe tujye kwita ku murwayi? Yes, doctor. Nanjye nangiye kumva ntameze neza kubera ko nawe utameze neza. Aya nta kibazo, ntabwo bikoye, ntabwo ari indwara yo gutuma utamera neza ndwaye. Ariko birakwiye kumujyana kwa muganga. Aya byihorere. Siko numva ndi koroherwa. Ariko si urorohewe gutanguye n'imiti? Aya ndaza kujya kuri farumasi nyishaka iyo ndebe ukuntu naburayo utunini. Kuko numva ameze nk'umuntu ukonje. Ariko wagira ngo kwa muganga bagukubitiye. Buri gihe kuki ushaka kujya muri magendo ugenda ahantu ari hose ugura imiti utazi n'icyo urwaye? Ese wenda itamvura iyo nywe sinkira? Uningura utunini tw'umutwe, ndabizi ko ndi bworoherwa rwose. Ibaze kuba urwaye, ushobora kuba urwaye malariya ukwiye ibinini by'umutwe. Oya, ni umutwe, ni umutwe no gucika intege. Urumva hari igihe abaye n'umunaniro muri runo rugo. Nijoro ntiwariye, nta kintu urafata. Noneho urakomeza nunanywe n'iyo miti, isura y'umwana basi na n'ikiyunganira nk'ibyo kurya n'iki? Ariko nanyweye kamukaro.
ibaze nukuri mukaru kamukaru ka numvishe nta kibazo ibaze umuriro ufite oya kane numva ndifite ahubwo imbeho mukuntu akatwa kabeho reka mama ga mu taxi va nene aza tujire oya yabye urenda gutuni nirega nago meze nabi cyane kwa muganga ushobora kuba waragiriye ikibazo sinzo oya ntacyo ntacyo nokuri simba shaka ibintu byo kuvuga mu meeting urajya kugura utagira tutazi nibyo urwaye shee ano munanira hari iraza kugenda neza ariko urabizi ko utameze neza nange mba ntameze neza aho umwana nta kintu ndi bube ntacyo ndi bube uziko ijoro rya kye nasinziriye kubera wowe aho umwana nta kibazo niki se basi wumva wanashobora none aka kanya nani imbuto ntake umva mukanwa harishye cyetse ndambonye nka kaneke imineke yo sinayizanye se bana kumva merewe neza sinayigwa ukayanga nimugoroba umwana wumbanza nakarya Priya Priya zanira mama umuneke arye sanye tubiri gusase ariko ntacyo cyeri ngahiranje amutse ko karyenda karamanuka numva ngashaka akose uje wihangana none urwarurya base none se niki kindi basho umuntu yagutekera kumva amata ntacyo cyeri ntabwo umuneke wagutunga ntabwo nta kibazo ntabwo umuneke wagutunga nukuri basi reka basi mutumirize ifi basi bayibuto gusireze basi agafise agafise urabona ukuntu reba ukuntu wifubitse kuri iri zuba ufite umuriro kiri malariya nubwo rwose nanjye ntari dogiteri ngo mbishije ariko ibyo bimenyetso kandi malariya bitayitayeho ngo uhite unywa imiti ujye kwa dogiteri none ujya shiri ndakarya mu kanya shiri ihangane basi ndakarya mu kanya oya te ufata icyemezo ngiye nkujyane nkujyane kwa muganga ko dufite ubwishingizi cyazo ufite niki mawe bese rero jaro rimwe turebe yuko hari icyo biri butange n'ibyo kameze ngongere ndare nasinziriye aya ako sinzire nibura nasinzira ariko nibura mvuga ngo umugore wange arwaye iki kandi ariko aranywa imiti ikintu kiri gutuma nkusunikiriza ku cyo kwa muganga urabona ko kenshi mba nahari sibyo ntabwo uriya mwana yakomeza kwitaho wenyine nta nubwo yagushobora ariko na mwese arankaga cyangwa arampeka erega ejo yambwiraga yuko ariwe wakwitayeho erega yatangiye no kwiyumva mu inzozi zo kuba dokita ntabwo rero yakomeza kukwitaho wenyine kandi urabizi ntabwo nkeneye kujya nza mu rugo ngo nkubitane n'ikibazo kinunguye gutya niyo mpamvu ugomba kujya kwa muganga uko byagenda kose Priya. Taran. Wino ham. Natraza kugira kese kuri ariko mba nta kibazo mfite kindi gikomeye. Cyane na kwa muganga. Nyine wowe urimo urabyumva nk'ibyoroshye kuko bikuriho ariko giye bibiye ku gishuro nyinshi kuko utameze neza nanjye nagomba meze neza. Sibyo? Eh, sasa.